Kendricks Gisa cy'inganzo. Let's get it. Witurize ubuzima rwose, byose biba kubabara no gushavura. Uzabona undi ugukwiriye, uzabona undi ugukwiriye, yeah. Ya kurura ako gatebe nkubwire ikinteye kwanga kurya iyi mirire. Nari nzi ko ibi nari facile, profile ye hema bona undi mubire. Yari umukobwa nje nakundaga, haki ya Mungu niwe wenyine nagiraga, maze aragenda adansiga, nuko improvise nyirya gihuriga ishavu nuko. Shimboke! Shimboke! Papa boss. Muna. Kushamu. Kirezi. Shimboke, nzara mbere byatari. Ubuzima ndikumbabura ubundi hari kumbabura. Kurumva ngiye rwose mu nda ameze nabi. Boss. Ewana, uretse ka kawunga gahari konyine n'imboga zashize tu. Ryangana sinzi niba uri bwiyaranje. Kumva sinzaremere. Ako nacyo kazanye ndukazanye. Ari Tukazanye. Sawa. Ndarira tukabana mpaka dusanze bigira, namuhaga n'ibyo njye nakwigurira kugira atazatwarwa n'ababigira. Allo, yego. Danze bibi by'ubusa kagitebo kirukundo ndagicubusa. Oui, voilà. Sha, ubu ngubu nyine ndi kurya amafi. Ndi kurya amafi. Ni kakatoa amafi. Yego ndaje. Ok, voilà. Sawa. Nuko iyo mbitekereje ntabyumva ukuntu nataye umwanya ndi gukunda. Nari nzi ko Urazana telefone ku bitanga nta bwenge. Umbwire wowe. N'ikibiteye basi bambwira icyo nazize, byose biba byarashize umutima uhorana. Si boss, ubundi wawe ngo wariye bike. Ntundi ujya kurya byinshi urasiganwa n'iki? Kiranga. Boss. Niba boss wawe arimo ararya, urumva? Ntugasakuze, urumva neza. Ubundi kiriya turi abasore, turi abesikoro, si kureba nabi. Ndi buguhe. Ahubwo genda. Yego! Yakanze! Njye turango ni boss irya yonyine. Kuno nagashizemo amata, ikivuduko. Allo. Oui. Salama kapo. Hari mu ngo harimo n'utuntu twahambaga tw'amasumati. Hagana nagakome ushaka wahagera ntari. Oya ntaribi. Oui. Nakubwiye wowe. Ntabwo ndakoma. Wanyihambagaza abesha ni benzi. Ngera hafi uzanira. Nogera urambwira ntacyo. Ese boss ko wari ubisize byose? Aya ntacyo burya nanjye ngiye kureba umuntu wanyura hirya. Nose ntabwo wagaruka ariko. Yewe nzaza nka nyuma de semaine nzanagarutse. De semaine. Aya masaha ubu ntabwo ndibajye ariko ntacyo. Boss ariko wambaye neza. Urakoze. Sa boss. Ariko ya gahunda uyibuke. Ndabyibuka boss. Uyibuke kabisa. Uno kuwa mbere. Sa boss. Sawa. Kize kano kanya simbe mbikubwira ndize njye binkomerera nk'ikosi kwemera ko yagiye ansiga icyosi naramwishyuriye minesi takinyimugurira njye ntunze gatoki reka simufitiye guci nubwo muwa player ngiye kuba koci. Kuko ibyo kwizirika ku muntu umwe nasanzwe ibyo bikorwa n'amaskoci. Witurize ubuzima rwose byose bibaho, kubabara no gushavura, uzabona undi ugukwiriye, uzabona undi ugukwiriye. Witurize. Oui, sawa, injira ku marembo nawe. No gushavura, uzabona undi ugukwiriye, uzabona undi Sawa sawa sawa. ugukwiriye. Uraho uraho. Ni karibu ni karibu. Ahari iwanjye haramvunnye urabona. Nzamutse agasozi hano hepfo. Uba nakwitwa Marizuku buriya rero. Oya shimboke burya. Yomva nkorera Igisenyi. Manuka izagoma niho imitwara. Asiri bambara silipa za moja. Oya nuko naregize nanengiye kwambara inkweto nane banze ngufungurire. Nanshakira n'amazi. Ntashaka do. Garaho urugi. Iyo najya muri douche nawe nareba. Muzi sha petit. Ni sawa ni sawa. Ni sava? Tambuka. Oya byaramvunye. Niko sha. Umeze neza. Agasozi ko humura. Oya kuramo inkweto pado. Oya nyubaha sha byaramvunye. Rero aho oya byaramvunye kuramo. Nimenyereye bya bindi byamaze atabamo sima. Kwibera mu makaro. Oya hano birebye wajye byarakemutse byaje guca. Birumvikana. Ashobora ndabona utangiye kuzana inda. Oya jewe sabuze icyo ushaka he. Cyabuze urebye ari amahoro ngo tuyarye. Iza mikrobe zikubona. Oya sha yarya basoma atama. Yosha. Shimbo tuyahanura. Wanjye ni ruzo. Chorari. Ni professor. Yo intenside. Hai hada. Oya ntabwo ibyo babyitira se wa mwana. Ibi byica imibusha. Yabona. Icara hariya ngaho icara hariya. No ufite n'umuhungu mwiza. Shimbo. Oui. Byaramvunye sha petit. Ese ubu ntabwo ni tashize? Bayita LG. Igura 500,000. Oya nta muntu ugiyegera. Aratangiye kwiyemera kubera ko Shimbo iwawe ni nk'iwanjye. Oya. Ni iwanjye. Utangiye kumvogera ntabwo kwisanga rugusanze gusanze njya wicare neza. Cya kinyabupfura cyo mu Shimbo. Cya kinyabupfura cyo mu bashumba kiranze. Nyatiranyishe nyabona. Yo tirakwishe se. Muri frigo nafitemo amazi akonje. Kamuzanire. Nta kibazo. Shimbo burani iranda ni y'abakirera. Nta ni mikrobe. Ziriya ni amibe zimubungamo aho baragira bajye kwipimisha. No. Yo Shimbo. Shasi yari umukire umusaza we. Ngo ni mukemu. Akira amazi busoma. Ni mukuka umutima. Ako ibintu usigaye bisomera Joyce Maya. Uyikuka umutima. Ntabwo ubundi batereka hasi bahita batereka batya. Hanyuma ubundi n'umusore ntabwo ari shyashya. Ahantu niwe buriya ra? Nta kibazo. None se? Ariko ntacyo. Ibintu bishyushye cyane ni bibi. Aya ibintu bishyushye byibure. Zana ka dessert aho ngaho. Kamukorere akantu ko kurya kihuta. Akantu ko kurya kihuta. Nese ibi ni ibishimbo. Kamukorere akantu ko kurya kihuta. Ibyo ubundi ntabwo mubimenyereye. Ibyo bikorerwa hano iwacu gusa. Izi si intoki Shimbo? Oya. Nabundi. Akize ni intoki Shimbo. Oya. Ubundi izi ziba ari imbuto. Ziba ari imbuto mumenyereye. Ibintu by'amavuta aho mu cyaro ntabwo mushobotse. Nase tuza mbanze nangize. Niko. Tuza. Ngayo meze neza reka. Naho. Niko. Ubundi ziba zita salade. Shimbo. Ndabona. Yege ni ruzungu. Yesha. Ni ruzungu nta muntu njye bundi ujya umenyera hano baranzi. Na za Bukavu njya yongeye kwende ibintu by'amafaranga afatika. Shimba ibi nibyo bigutera kuzana inda n'ubu. Oya none se yitwa ibintu by'amantuzo tuba twarabihaze. Izi ni amibe Shimbo. Niko shagira icyo ukoraho noneho. Nta gafurusheti se sha. Oya bakoresha ko tubunda ya mwana. Apeti n'amazi ngayo. Shimba byaryoshye nubwo. Nuko sha. Bari bara. Aho. Aho. Ako siko nyine ejo murahetse kwiba inkoko. Ndako wamusize nawe ukamuta. Siko nyine reba kwa Gasirasi. Uriya ntuzi ko yaratunze imishwi myinshi. Siko nyine yaratetse ibishyimbo nyoko yamusize. Birangiye yafashe umushwi awunaga mu mamera. Abamudugudu bose baramutwaye. Ariko nyine ahise bamurekura. Bamuciye amande y'ibihumbi 30. Uretse deseri zanjye wazireka kugira ngo ukomeze uvuge ayo magambo y'incamugongo niyo uje kumbwira hano mu rugo iwanjye. Oya ahubwo wowe banza ufungire saa. Njyewe mwene banza abagabo nta muntu. Aya jyana. Ntugacinye inkuru. Niba wataye siko rero. Twara izo ntoryi wamureba. Jena. Izo ni intoryi Shimbo. Shimbo. Nta muntu ujya unsuzugura iwanjye sha uzabaza. Amafaranga araresha. Niba rero wowe nese ubwo umara iki iwanyu nkawe ko wagiye i Kigali ugati iwanyu. Iwanyu dore ko nyine ibyo byamubayeho. Nta n'impamvu yo kubisubiramo. Umuntu w'umusaza akageraho yiba imishwi itari yajyana n'amezi 2. Oya Shimbo, Shimbo. Ntacyo. Oya. Oya ntacyo. Shimbo oya nawe yahoye. Nkomeza intoryi. Usa mbasha mva mubwire. Uri umuntu uje ndamwaga mbabarira gato hita winjira hariya vuba vuba. Gira vuba. Ese unasha kwinjira gira vuba vuba. Ah Shimbo. We waretse kuneza abantu we. We gira mva we. Baby gira vuba vuba. Byose tibana n'ibyo byose ujyane. Gira vuba vuba. Ijyana mu cyumba we. Gira vuba ariko usobanutse. Bose mwebwe ni karibu vraiment. Ashimbo ujya muzima. Asubize n'isange zose. Manza kwirukana. Bose none se bose wowe. We nta soni. Ako sinijye mukagenda. Ha umbwire wowe nzakwirukana nta soni wowe. Mbabarira kabisa. Muzonye. Kirato. Banjyaniye umugore azamutere bamutwaye ariko umuntu amujyanye azambura bose yije bamutwaye umugore wawe kuko baramujyanye banamubeba man. Njya mu cyumba ariko aca bose. Bose uretse regarde pas toucher reba ariko ntukoreho wikwinjira aho hantu harimo iki mwariye have harimo iki niba ushaka gupfa amagera asigaye mu nda hagahita bamuyunga wijyamo hariya. Harimo iki? Hari ahantu hahagiyemo ikintu kibi cyane manga. Hemo eskeside asikiye umuti. Oya have boss wahita upfa. Serious? Have kuva ryari? Oya subira ahubwo hari boss wahita upfa. Biramubwira mfite rasiyo yabyo wapfa. Oh no, urumva. Ikintu cyica ibinyenzi urabona cyakurebera izuba. Noneho kigufatanyije na stress uzuko utwaye umugore wawe icara ariya boss. Boss ndagukunda mbabarira. Ndashaka nyine umuhini hanze. Oya boss. Kijya hanze boss urakubita ikinyenzi umuhini. Ubwo se ubwo wowe yako hari warata boss. Wenya na imbwa. Wenya na imbwa. Soka mu mugiga. Soka. Soka mwawe. Soka. Soka yukane we. Boss, ese ubwo bitebye ko ndabure n'icyuma. Reka nyice nyine. Ugiye gukata akabono k'umubuso cyangwa akabono k'ikinyenzi? Ah, yaracishe. Aho ni karibu. Boss udapfa. Nakubwira urapfa. Wambeshya. Urapfa. Boss waretse ibyo bintu udapfa boss. Boss urimo n'ikirarane. Bosi urapfa bosi ndimo n'ikirarane cy'amezi abiri ntabwo uranyishyura waretse ukanza ukanyishyura. Ah bosi ubwo ntabwo yazi ko uyu munsi ari umunsi wo kubeshya. Umunsi wo kubeshya? Bosi ntabwo ugira icyo.